Hari umurasita rwose njya nkunda kuganira nawe, bamwita Cyamatare. Yewe, abarasita bo muri iyi minsi bafite n'umujinya cyane, ngo hari uwabise aba satani. Urumva ni ibibazo. Umurasita ndashaka kuzamuzana kuko akora indirimbo zihimbaza Imana. Ni umwe mu bantu bafite amavuta cyane cyane rwose, akora indirimbo zo kuramya nziza cyane. Ahubwo ndashaka kuzamuzana, nkamuzana mama pasiteri, ari mama pasiteri Cyuzuzo. Ndashaka kuzabazana rwose. Cyuzuzo Sabla. Ndashaka kuzabazana bumva bidatinze, kuko hari bose bameze, kuko nagize amahirwe yo kuganira nabo. Uwo murasita yarabohotse, yamenye Kirisito umwami n'umukiza. Hari inzira yarimo ayivamo, ariko ntashobora gukuraho dreads. Arambwira ati: "Dreads ntacyo zintwaye, kuko njyewe mo imbere narisobanukiwe, namenye Kirisito umwami n'umukiza." Ariko hakaba na mama pasiteri Cyuzuzo, nawe akaba ari umuntu utemera ibintu by'abarasita. Urumva hazaca uwambaye. Hazaca uwambaye. Ndashaka kuzababaza kuko nabo bafite amatsiko, bose bemera Yesu. Bose bemera Yesu. Ariko umwe ntiyemera undi. Ntibabyumva kimwe. Ntibabyumva kimwe. Ariko se buriya akantu kaba kameze neza nabwira abarasita, abatari abarasita, muri iyi minsi barashyamiranye cyane, kandi turi ahangaha ngo tugerageze byibuze umwuka mwiza ugaruke. Twakabaye twibanda ku kiri mu mutwe kuruta ibiri ku mutwe. Kuko twibanda ku kiri ku mutwe, Ariko nibyo ni ibiri ukuri. mu mutwe bifite agaciro kuruta ibiri ku mutwe. Cyane cyane Rero ibiri rwose. ku mutwe byo njye nta nubwo bindeba, nta nubwo mbibara, ariko ikiri mu mutwe, ariko se niba nyine ku mutwe hari amadreads, mu mutwe hakazamo n'ibindi, bizatuma abantu bafite ayo madreads nabo urumva ni birebire. Birebire cyane. Reka tuzabatumire. Reka tuzabatumire.